kimwe cawe umenye rugatsi gwiza na amazi meza ni wowe unyobora nzira yo gukiranuka ni wowe unyobora nzira yo gukiranuka uwiteka urumuneri wanjye ndi intama yawe mba mu cyanya cawe umenye rugatsi gwiza maze igihe kinini nibaza ku byerekeranye n'umurimo wo gutoza ngira ngo rero twabibajijeho adusobanuraho bike cyane. Uyu munsi rero turi kumwe n'umwe mu bantu numvise kuva kera ko ari umutoza ku makorali menshi atandukanye, ku ma worship team, ku ma groupe na undi. Izina yitwa Josue. Ushobora kwibaza Josue ninde, nuwe murimo akora hirya no hino cyane cyane wo gutoza, ushobora kuba ari kudirecting abantu muziki mu majwi n'ibindi wenda ntazi bishobora kuba biba muri uwo murimo. Reka tuvugane nawe gatoya agire byinshi adusobanurira kuri uwo murimo. Josue niwe turi kumwe hano. Urakoze cyane Pasco. Nitwa Josue Shimwa, tumutoza aba n'umuririmbyi, umutoza muri New Melody, hanyuma nkaba n'umutoza abaririmbyi batandukanye. Nk'uko mbajije rero, ngenda fasha abaririmbyi batandukanye kubijyanye n'imiririmbire, kubatoza kuririmba, kuba directinga muri studio, ndetse no kubafasha gutegura ama event atandukanye, aba concert, ibitaramo bitandukanye, cyangwa se no muri studio nyine kuba directinga amakorali, worship teams, cyangwa se abahanzi ku giti cyabo. Hanyuma mbikora umurimo w'Imana bwa mbere, kubera ko nagize umuhati, nagize ishyaka ryo kwifuza ko abanyarwanda muri rusange cyangwa se n'abandi babyifuza baririmba neza, kuko Imana ikwiriye ibyiza. Imana yaduhaye muzike, duha imuzike tugomba kuyikora neza ikaba nziza. Rero mbikora umurimo w'Imana bwa mbere, iby'Imana yampaye nkabifashisha abandi. Icya kabiri ni umwuga untunze. Iyo umuntu avuze ngo ni umwuga umutunze, bivuga ngo hari icyo bampa umunsi ku wundi, nibyo ukora bishobora kuba bivuga ngo bishobora gutunga umuntu? Ego, ndigisha muzika ahantu hatandukanye, ariko noneho nk'ibyo ngibyo nkabikora ko mfite muri kampani ya New Melody Industries, ku buryo bibasha kumbeshaho abo ngiye gufasha, tuvugana amafaranga runaka, hanyuma bakayishyura nkabafasha. Nubwo buryo bikorwamo. Wende tugaruke gato kuri New Melodies. Iyo umaze kureba revo bagezeho, ubona hari ibiki birimo birabura kugira ngo uvuge uti ibyo mbigisha bamaze kubigeraho? Hari aho twavuye. New Melody yatangiye ari abantu batandukanye bakiya ndetse cyane, darifashe mu baririmbyi batandukanye, yifuza ko bahura bakiga kuririmba neza bakagira ishusho nziza, cyangwa se byiza bakorera Imana. Hanyuma twifuza kugera kure, twifuza ko New Melody igera ku rwego ruri international, kubishobora gusoma musique. Rero urugendo ruracyahari, hari aho tugeze, bien sûr hari urwego bagezeho, ko hamaze kubonekamo abahanzi batandukanye, hamaze kubonekamo abaririmbyi batandukanye bafite level nk'iya gatatu muri musique, ariko urugendo ruracyahari, ariko hari aho bageze.